Muraho neza ndabasuhuje mwebwe mwese mudukurikirana umwererano wagiye hatandukanye abadukurikirana bari muri Aziya, Afurika ndetse no mu bindi bihugu bigiye bitandukanye mwese ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze. Hari abantu badukurikirana baherereye muri Vietnam n'abari Thailand ubushize mwanditse muri komenti mumbwire yuko ntajya mbasuhuza. Uyu munsi ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi kandi mbashimira yuko igihe cyose mudahwema kubana natwe. Uyu munsi rero ngiye kubabwira amagambo meza cyangwa se tubyite igisigo gitoya ushobora kuba wabwira umukunzi wawe niba umukumbuye. Hari ugushaka ufite umukunzi ari ahantu hatandukanye naho uri ugasanga biragoye kuba mwabonana n'amagambo aryoshye ushobora kuba wamubwira cyangwa se ukamwandikira ukayamwoherereza akamushimisha akabona yuko nubwo ari kure yawe ariko igihe cyose ubumutekerezaho ubumuzirikanaho bituma urukundo rurushaho kuryoha. Ubushize ndababwiye yuko impano iruta izindi hagati y'abantu bakundana yewe n'abadakundana abashuti basanzwe. Impano ya mbere ikomeye ni ukubwirana amagambo meza, ni ukubwira umuntu yuko ari uw'ingenzi mu buzima bwawe, ni ukubwira umuntu yuko ari uw'agaciro, ari umunezero wawe, ari ibyishimo byawe, yuko iyo ari kumwe nawe yumva ari safe, yumva atuje, yumva anezerewe. Iyo niyo mpano ya mbere iruta izindi zose zibaho, iruta kuba wamusohokana ahantu heza, kuba wamuha impano irenze imodoka cyangwa se n'izindi mpano zirenze tujye dutanga duha abakunzi bacu. Ariko ndakubwiye ngo nta mpano iruta kuba wabwira umukunzi wawe amagambo meza. Igihe cyose niyo waba utakiri mu buzima ahora yibuka ya magambo meza wamubwiraga ukiriho akarushaho kugukunda ndetse no kugukumbura nubwo waba utakiri mu buzima. Rero ntunge kure ubane nanjye kugira ngo nkwereke ayo magambo meza ushobora kugenera umukunzi wawe. Rwose ni amagambo ashobora kubona cyangwa se kumva n'amatwi yiwe akayishimira akanezerwa. Nkwibutsa gukora subscribe ubu turayikora nkubwira ngo waracikanywe pe. Uyu munsi rero ntugende udakoze subscribe nurangiza kuyikora ukandi kunzogera kugira ngo igihe cyose dushyize video nshyashya ujye utuyibona mu bambere, uzajya utubona notification hanyuma video ikugereho mu bambere. Rero nukundi video ukande like uduhe comment nurangiza unakoreshe ku bashuti bawe nabo ubadukunde kandi bakunde n'ibyo dukora.